Yababa we, sha ziriya nzozi narose ni danger pe. Ndote bamutwara koko, ndote bamutwara pe. Sha, benshi biyahura ngo kubera ko babatwaye, ariko njyewe ndaje nkore siporo, ndaje nkore siporo kandi ewa ndamurinda, nzamurinda pe. Ah, se ko mva umugeri utakiza neza ra? Ariko ndaje nkore siporo pe, kuko ndote bamutwara koko. Kandi nkore siporo sasa rero, kabanza nijya imyuka sha, bamutware koko. Sha, ndaje nkore siporo, ntagire umukoraho, mvunira ku ivi. Ukoze noneho se chéri, yampaye ngaho. Wiki? Noneho iyo wazindukiyemo ni iki? Sha, byihorere, narose inzozi zitabaho pe. Ubu warenze iyo nta Narose warenze inzozi. iyo nta mu buriri uza Umva kuza muri nkubwire. siporo saa 11. Narose inzozi zitabaho, njyewe ndota bagutwara. Ngaho kagira inkuru. Hasi ubundi bava kujyana we. Sha, ewa, Warose ariko banjyana hehe? Ariko ndakubwiye ngo nawe ngiye kuzikora, ugukoraho mvunira ku ivi cyangwa se umusaya nkumena, urambona ariko. Oya, cyangwa hari ikibazo wenda. Do. Yampaye. Eh, Uramenye da. Ahubwo umva nkubwire rero. Ngaho. Ntabwira akantu, sibyo? Narose nabi pe, narose. Warose se bimeze bite? Narose Mugabo? bagutwara. Banjyana Kandi hehe? abenshi ngo Bari banyibye se? Ngo biyahura kubera ko ngo bagize gute, ngo babatwaye. Warose nguca inyuma se? Sha, byihorere, ngo bagutwaye. Noneho rero nanjye rero umwanzuro nafashe ubu ni siporo. Wapfuye. Ubu ni siporo. Wapfuye. Sasa rero uzi ikintu inama ngiye kugira? Genda, sibyo, nawe uzane tenue de sport. Hanyuma? Nkigishe nawe kuzajya wirinda, kuko inzozi narose ntabwo zibaho. Ngaho ugiye kunyishyura karate se? Sigaho, banguka. Ariko wowe ngwino nkwereke uburyo uzajya wirinda. Hanyuma nibankora? Kuko hashize imyaka 20 mvuye mu Bushinwa. Ibyo nigiye babwira ko ari ukwirinda, kandi koko ntawankoraho. Ngiye kujya nkurinda noneho sasa, noneho rero ngiye kujya nirinda, ngiye kujya nirinda noneho nanjye nanakurinde. Noneho shyiramo itiriningi. Banguka ahubwo, gira vuba vuba. Umugabo wanjye rero nawe noneho. Banguka, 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 banguka. Yewe. Waje? Reka nze nanjye unyigishe. Baka nkugishe. Yampaye, sibwo ngiye kumenya Ugomba kujya karate. wirinda. Sasa rero aha, twagiye. Banza urye imyuka, gira gutya. Sasa uko ni saa sita. Oya, sigaho, rwanya gusaza, ibyo umukecuru nta birimo. Twagiye, ndashaka kwigisha, urumva? Mana yanjye we! Ukuntu nawe Mbega ibintu binane. Ukuntu nawe uzajya wirinda. Ngaho twagiye gutya, reba hariya, tugende gutya, twagiye. Oya, gutya, kuno kuguru kujyane gutya, ukuntu kuzane hano inyuma. Ubu ni ubwirinzi bukomeye. Gira gutya, gutya, nk'ujya gukubita cya kintu. Gutya rero uba ugiye gukubita umuntu uza gukubita hano umutwe, urahita ugira gutya, uwugira urugero kankwereke, do do, wabonye? Wabonye? Ngaho tugende, ngaho nawe ugenda utera imbere, utera imbere, tugende gutya. Aha twagiye, twagiye, yego, subira inyuma gutya. Reka da. Ubu gutya ameze gutya, uhita wongera ugahita ukata gutya. Chéri mwana, ibi bintu biragoye rwose. Okay, ngaho twagiye none. Ibi ntabwo ari ngombwa reka, ntabwo ari ngombwa byo kwitoza. Kagenda rero ubwo gira gutya, ariko njyewe ngomba kukurinda. Cyane. Byanga byemera ngomba kukurinda nawe kandi. Ndakora tuno two ndadufite. Nawe ndashaka kwigisha ukuntu uzajya wirinda. Twe uragira ntadufite. gutya. Twagiye. Cyangwa ufite ahangana we rero. Twagiye, twagiye, twagiye. Urundi Twagiye. rwego. Twagiye, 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 murare, twagiye, tugende. Tananiwe. Ah, ngagenda na nawe mbere nikora siporo. Ngaho ukore ko basi ntuzanire Genda amazi nabikora unywere. siporo. Reka ntabwo ari ngombwa. Genda, ngewe ko ari gahunda se yo kukurinda afite, kugira ngo hari ikintu kindi kigamijwe. Reka nkuzane n'agatebe wicarira. Ruhuka, ruhuka, reka nta mpamvu. Rero wanjye ruhuka, nta mpamvu. Nta mpamvu, njyewe ndahari ndumva. Shase. Nzakurinda paka. Nta muntu we. Nkuzane n'amazi unywere. Nta kibazo. Kinywere n'amazi. Dore uragakoze, mbega inzozi mbi wa mugani. Sha, inzozi zawe hatari kabisa. Hatari ko ngomba kurwana ibyo nzajya nkurinda. Warose nabi koko. Ntabwo bizabahira. Nta mpamvu reka. Chéri, nta mpamvu yo kurota baguciye inyuma, sibyo? Nta n'impamvu yo kurwana. Ah, asante. Sha, igihaha cyari cyatse. Mbega inzozi. Sha, warose nabi koko. Siporo ngomba kuzanzikora. Uzajya uvuna. Kugira ngo nzajye ewana aza yibeshya ni ku ivi. Ahabona uzababwire kuko inzozi narose ni danger, inzozi zabaye inzozi. Ubu buri mu gitondo ni kire yo gukora siporo, umwitozo ngomba kuwukora nkawunoza neza ubundi nkaba fit. Abana ariko hagira umuntu ugukoraho nawe urabyumva nyine, ni ku ivi, uzababwire ni ku ivi, kuvunira ku ivi. Kwa mugabo ntabwo woroshye disi, ariko humura, sibyo? Yego. Humura. Imyuka ikuzura ku buryo ewana nzajya mbavunira ewana ku ivi, nabikubwiye ni Ariko ku ivi. rero uyu munsi ni amateka kuri njye. Aya mateka yahe? Inzozi narose ni danger, ni danger. Ndamutse nirwanyeho nazashiduka nanjye ndimo njya kubamo nk'aba bandi Nawe uzajya ubakubita. ngo bishyira mu kagozi wapa. Ahubwo njyewe aho kugira ngo niyahure nzajya mbahura ku ivi. Ariko rero umugabo mfite ahangana ni urundi rwego pe ye. Ndakubwiye ngo imyitozo nakoze ndaje nyiyibutse neza, mere neza. Ndakurahiye. Mbe fit ubundi. Humura, nta mpamvu. Wana ha. Chéri. Ndaje. Nta mpamvu. Ndaje, Ndaza ngo ndaje. utware ikirahure. Oh. Ngwino kandi tujye no kunywa icyayi. Okay, sawa. Ngwino tujye kunywa icyayi. Ngwino. Yabaga. Nta mpamvu yo kurwanya, ndahari, humura. Yewe, kankirira ako katebe imbere.